Twibwire. Nitwa Nyiranshuti Dorote. Umubyeyi wacu riri cyane cyane, nshimishijwe no kumwoherereza intashyo. Muramutsa cyane, ndamukumbuye cyane, ndamukumbuye cyane. Ndamukunda, turamukunda cyane riri. Riri yatugiriye neza cyane. Ndibuka ku munsi wa mbere azana na Bosco, Bosco akamwereka inzibutso z'aho bashyinguye abacu, rutari rushimishije. Ndamwibuka 2004 aza, twari dufite urwibutso rujyanwa n'umuyaga, umuyaga waza rukagwa. Najyaga Rwinjiramo n'amazi. Mpirirwa nkubura, ntangira amazi. Nuko Bosco aramubwira ati: "Uru rwibutso ni urwo abantu bazize jenoside." Nuko agira amatsiko. Ririnda gukunda, wagize amatsiko yo kuza. Bosco arakubwira ati: "Ba nyirarwo bari hano hirya aho bubakiwe mu mudugudu." Ugira amatsiko yo kuza kutureba. Riri, turagukunda. Nibwo bwa mbere twari tubonye umuntu twibuka. Twibuka natwe. Twari turi aha tumeze nk'imfubyi, twabaga twicaye tumeze gutya, tumeze tukibuka iby'94 Gusa. aho kwibuka ibizaza imbere yacu. Nubwo riri twabyaye abana, ariko ntabwo twabonaga ko twavuye 94, tukareba tukabona isi yararangiye. Ntabwo twari tuzi ko uyu munsi twahagera, ntabwo twari tuzi guseka. Riri, waduhaye guseka. Ntitwari tuzi gukaraba, ntabwo twari tuzi kwambara neza. Riri, twigisha isuku, uraza utwigishiriza abana bacu gushushanya amarangi, uritanga ugura amarangi, abana bacu barasiga, biga gusiga amarangi, bituma bafunguka mu mutwe. Riri, aho bageze ni wowe. Abana bacu mu kudukangura, ukajya uza ukatubyinira uti: "Turabishimiye, turabishimiye, shimiye, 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 turabishimiye." Riri, ntacyo twakwima, turagukunda. Imana izaguha umugisha. Amen, amen. Urangije umaze kudukangura mu mutwe, hari ikintu cyiza wadukoreye, utangira kudushyira hamwe ngo tumenye icyo dukora, utwigisha gukora, uduha ikigega cy'amafaranga. Iri turarya, inzara itangira gushira mu rugo. Twari dufite inzara, nta imisarane, dutangira kugira amasuku. Bari baraduhaye amazu afite imisarane bifatanye. Utwigisha kunywa amazi atetse, amazi asukuye, utuzanira team, ukajya utuzanira team, ndabibuka, y'abantu bize ubuzima, bakaza bakatwigisha. Abana benshi cyane bakuzura ahangaha, abantu bakababona abacitse ku icumu babonye bene wabo. Wadukuye mu bwigunge, twarasangiye. Riri, ntacyo watwimye. Niyo mpamvu n'uyu munsi turagukumbuye, turagukeneye kugira ngo.